twagira ngo dutangire mutwibwira amazina yanyu. Okay, murakoze cyane. Yewe nitwa Musafiri. Ariko harabanze kuri koloneli kobera ko ndo muhanzi. Uri umuhanzi. Koloneli ni ndimbo ahimbye barayikwitira cyangwa nuko bakona umeze nka koloneli. Nako koloneli ari ndimbo ahimbye. Ahubwo ni ryo zina ry'ubuhanzi. Kubera cyari ryo wari ryo wahisemo. Nago ari ryo nihitiyemo nuko naryiswe n'abafana. Naryiswe n'abafana banjye nibo bari impaye kobera ko nakundaga kuririmba. Aririmba nsa n'umuntu. Mbese nakundaga kuririmba mbyina cyane noneho sinze n'abahantu babikuye batangira kuvuga ngo wenguri koloneli biza gutyo. None umuntu akurebye uyu munsi urabona wambaye neza. Murakoze. Ni ukubera iki uyu munsi wahisemo kwambara gutya? Uyu munsi rero nambaye gutya kubera impamvu. Iyo mpamvu rero wayitubwira niba atari ibanga. Urabona mvuye ku murenge ngiye gutera igikumwe. Mbese ibintu namaze gushyiraho igikumwe byarangiye. Hanyuma uramubishyira mu rugo ryari padiri arabaha umugisha ryari? Padiri araza ni mu minsi mikeya, ni mu minsi mikeya. Hanyuma none wose nk'utubwira koloneli w'umuhanzi urugendo rwe ni urushye muri muzika. Koloneli w'umuhanzi rero urugendo rwe, urugendo rwanjye ni rurerure, ni rurerure bigereranyije n'aho ndi ubu ngubu. Ndateganya ko mfite ibindi bintu bikorwa byinshi cyane bitewe n'imishinga ni mfite mu mutwe. Mfite indirimbo nyinshi, mfite amavideo ari hanze atari yatangazwa. Zimwe zirahari ariko izo zihari zisa n'izimazeho iminsi. Mfite izindi project nshyashya. Hanyuma wenda ubukwe bwawe nabonye Josiane burimo, muraziranye? Josiane turaziranye, ni umuntu w'inshuti cyane. Uramufana cyangwa aragufana? Twese turafanana. Buriya twavuga ngo wabanje gufana undi ninde? Uwabanje? Urebye? Njyewe wabanje. Narabanje ndamufana. Nawe abona ko nanjye nkwiye koko ko nawe yakishyigikira bitewe n'uko ndi umufana we. Ntabwo uri mu baririmbye indirimbo ngo umuhimbire indirimbo se? Oya. Gusa narabitekereje. Narabitekereje ariko nsanga kubera ahantu nari ndi bitari bunyorohere cyane. Ntabwo byari bukorohere. Ntabwo byari bunyorohere ariko gusa nabitekerejeho. Ahubwo nuri ya mwana nanjye wamukorera indirimbo ariko sinzi ukuntu byaje kugenda, naje kumva bitewe n'ahantu narinda. Ntabwo byari kuhonde. Hanyuma ibirori birakomereza hehe se? Ubungubu tuvuye aha hari ahandi turi buke. Urumva tugende tubyine n'inshuti zanjye ubundi ikirori gikomeze. Hanyuma watumiye se abantu bazaza kugutahira ubukwe bundi batabonetse uyu munsi? Okay, abatabonetse uyu munsi nabo ndumva kubera ko bisa naho ari nk'ibintu bintunguye. Gusa nyuma y'icyumweru kimwe bahita nsohora invitation bahita bazibona ku buryo kwa munani kwa cyenda hafi aho ngaho. Ndabagezaho itariki mu minsi yawe. Hanyuma ni ubuhe butumwa wabaha abafana? Abafana ni ubuhe? Abafana ba koloneli rero nagira ngo ukomeze mu mufane kandi nanjye ndabakunda. Nta kindi rwose, mfite indirimbo nshyashya zirimo kuza, hari izo mfite zica ku mateleviziyo bamwe bagenda bazibona, ariko uko bimeze kose hari n'izindi proje ziri inyuma ziri hafi kuza muri uku kwezi gutaha. Nyuma ndangije ibi bibazo byose ndimo, ndetse ko sinavuga ko ari ibibazo nanone, ndi mu bisubizo ubu ngubu, ndimo ndoroganiza neza ibintu kugira ngo bahe izindi ndirimbo nshyashya. Murakoze. Murakoze.